naribarutse imfura yanjye y'umukobwa, imfura ya se Ange Pacifique yeyoyo. Bavugaga rero bari bafite ubugambo, dore ngo uyu rero imfura ya Kamwana Oji. Mbona kuvuga ngo icyo gihe nari nagiye muri no gahunda yo kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko hariya iwacu mu nkambi bari bantumyeho kugira ngo barebe dosiye yanjye neza, nanjye gukurikirana muri make dosiye yanjye uko ihagaze. So ikinshimishije kindi nuko ngiye kwerekeza muri Amerika nsize imfura yanjye, nsize imfura na Madame Keza Wayaka. Margaret ntari mari, yanamwise amazina ntari, kandi mu mazina yamwise kanu imagine, warayumvise nawe. Cyane ukuvuga ngo rero nubwo ntari mari ariko byaranshimishije, kandi nkigera hano yahisemo amakuru ahagije ambwira n'amazina. Kurabona iyo uvuye ku bitaro uvayo bisoje, bamaze no kwandika umwana mu gitabo kirangamimerere, urabizi yavuye yamwise izina, kandi mu mazina y'umwana ndi muso ko atamwise Murundi se. Yesu nanyangusuza aho uri hose mu bice bitandukanye mu mpande enye z'igihugu, ndavuga amajyepfo, amajyaruguru, asirazuba ndetse n'iburengerazuba. Ni cekecu isi y'akamaranye umugabo udakina n'abantu ukina na babi. Turi kwa Keza, turi kwa Yaka. Yaka mwana kuri uno munsi ateruye umwana we. Keza ari impande arimo arategura umwana we. Keza yarahindutse isura, yabaye nk'iy'abazungu, akinye igitenge, y'amapantaro yashyize hasi, umutwaro yari yikoreye yarawo tuye. Twaje kumuganiriza byinshi bitandukanye kugira ngo twumve, cyane cyane turaganiriza Yaka atubwire yakira ate imfura ye Keza, nawe n'umwana wa mbere yibarutse, imeze bite, kumva ko ashobora kurara yonsa umwana imeze bite. Nkuko mubona kuri kamera arimo aramusomeza fanta. Yakamuno no minsi nagare marangwa inzoga, of course ni ibintu nanishimiye cyane. So bakunze ba Kigali 550, like, share and subscribe ni comment. Hanyuma n'abakunze ba Isi Yakamana jya mwese mbaha ikaze. Urugero rwose turimo byose tubikorera mwebwe, ndetse n'ibyo tugenda tubona tubikorera mwebwe, tuhaye ikaze. Nk'icyo kuri Instagram nitwa Isi Yakamana jya official, kuri Twitter nitwa Isiaka gasiga karongo manager. Ikaze. Murakoze cyane kongera kutwakira kuri Kigali. Come on. Ndishimye cyane kongera kugaruka kuri Kigali 250. Naribarutse imfura yanjye y'umukobwa, imfura ya se Ange Pacifique yeyoyo. Bavugaga rero bari bafite ubugambo, dore ngo uyu rero imfura ya Kamwana Oji. Sesa. So urimo uramwumva Yaka, turaza gukora ikiganiro dutuje, turi kumwe n'ababyeyi, of course nandi umubyeyi kuri kamera, ni kumwe na Dani. Keza uriyumva ute ko wicaranye n'umugabo wawe kakanya? Nyine ni ibintu bishimishije, navuga yuko uretse ni bituye bisanzwe, ariko nyine ni ubwa mbere wenda mwatubona naturi kumwe nyuma yo kwibaruka, byanshimishije. Ikindi nyine asa n'uwahindutse cyane muri iyi minsi, ubonye ko arimo kunywa fanta, arumva nyine ni ibintu bishimishije kuba nyine wenda afite umwana we cyangwa se ateruye umwana we. Muri iyi minsi nyine bisa naho biri kuzana impinduka kuri we, nyine uburyo yasindaga ubu bari kugenda agabanya gake gake. Yaka uriyumva ute kuba wicaye iruhande rw'umudamu wawe uteruye n'umwana wawe muri rusange? So ni ikintu kinshimishije cyane. Urabona yuko n'imyifatire nari mfite mbere, urabona ko nagiye mpinduka. Ubu ngubu ngomba gutekereza cyane uburyo ngomba kubaka urugo. Ntabwo ari nka bya bindi bya mbere niberaga mu kabari nkamara iminsi 3 ntagera iwanjye. So ubu byarahindutse kubera imfura yanjye. Sesa. Wari umaze iminsi itari mikeya utagaragara mu itangazamakuru, byari bimeze bite? Wari uri hehe? Tureko twatangiye kukubura, umugore wawe yagiye ku bitaro, yagiye kwibaruka, nibwo twatangiye kukubura. Ngira ngo ibyumweru birashize, byagenze ngo abafana bawe bakuburira irengero. Wari uri mu duki, wari uri mu biki? Mbona kuvuga ngo icyo gihe nari nagiye muri no gahunda yo kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko hariya iwacu mu nkambi bari bantumyeho kugira ngo barebe dosiye yanjye neza, nanjye gukurikirana muri make dosiye yanjye uko ihagaze. So ikinshimishije kindi nuko ngiye kwerekeza muri Amerika
nsize imfura yanjye nsize imfura na madame Keza Wayaka. So ni ukuvuga ngo Keza icyo nkwijeje nkigera Kansas ubu ugiye kurya amadolari witurije rwose. Ntawe ugomba kuyarya ni wowe gusa. Ni wowe ugomba kuyarya ni wowe gusa. Ayo makuru yo umpaye nagasize ivumbi kuko ndabyibuka umunsi twagwamaga twarakubuze tugera kureba Igicumbi. Wari uri Igicumbi mu nkambi? Nandi Igicumbi. Kutariho wenda wagiye gukurikirana dosiye yawe mu nkambi Igicumbi nuko ariho ababyeyi bawe bose papa na mama n'abandi bavandimwe mbese dusangiza muri rusange ikirya gihe wari uriyo umwe muri dosiye nyine uburyo mushaka ibyangombwa kwerekeza hanze y'u Rwanda. Ni abavandimwe bawe ni inshuti ni ababyeyi? Ni abavandimwe banjye n'abaturanyi. Ni ukuvuga hariya niho tubaruriwe nk'impunzi. Ni ukuvuga amadosiye yacu yose abarizwa hariya. No kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uhagurukira hariya ugiye. Ni ukuvuga hariya niho cyicaro cy'impunzi z'inkambi ya Gihembe. So Keza urimo kumva ibyo umugabo avuga bigaragara Keza urishimye kuri kumwe n'umugabo wawe nanone yakurabona yabaye inzobe ameze neza ubwanwa burayaga nagakiri wa mugabo urangwa n'ibisebe mu isura ameze neza kumva ko noneho agiye kwerekeza hanze hari icyo nza kumubaza ariko ntago ndi bukibaze agusiganye n'umwana ukiri mutoya wenda azagerayo ashaka uburyo nawe wazamusangayo ibi bintu bizakorohera kuko ari we mutwaro w'urugo kandi ari uhegera urugo ushaka n'amata y'umwana n'imibereho yawe n'umwana. Ni ukuvuga ngo erega kuba umuntu agiye ntabwo bivuze ko ataye inshingano ze. Byanze bikunze ubwo nawe munsi yagiye azakomeza inshingano zo kumenya urugo rwe, kumenya kohereza amafaranga nyine umuntu yakenera, kwishyura inzu, ayo kurya, nyine azagenda akorera amafaranga ariko atibagiwe yuko afite famiye mu Rwanda. Naho byo kuba byanyorohera byo nta kintu kingorane kirimo keretse ahubwo agizeyo wenda agatwarwa na yangeso yo gukunda abagore wenda agishakira undi mugore cyangwa se akibagirwa yuko agomba kohereza amafaranga atunga umwana. Kandi nabwo nibyo bikoze nabaho kubera yuko ntago hari igihe ubuzima buhinduka ku buryo nyine ubasha kubwakira. Rero aramutse abikoze gutyo nabwo nabaho nta kibazo ariko nzi neza ko ikintu atagikora kuko azi ko ari ikintu twumvikanye hagati yacu yuko nagenda cyakarusho naguciye mu ryo uvuga icyakarusho n'uyu mwana ngusigiye. Bone nshobora kugenda nta mwana dufitanye wa mugani hari abagenda bakabikora nkagenda nkikubitanirayo n'abandi bagore n'abandi bakobwa tuba dukorana mu makampani cyangwa abazungu iki kuko baba bahari nkatwarwa ariko icy'ingenzi ni uko nzajya ntekereza yuko nsize umwana wanjye hano muri Afurika kandi ko umwana wanjye agomba kubaho kandi ntabwo ngiye gupfa nzagaruka uzatinde. Niyo umuntu muvugana kuri telefone nabyo birafasha kubera yuko nubwo yabagiye ariko nyuma twatuvugana kuri telefone nkumubwira ko umwana ameze nkayeza amafoto y'umwana urumva nabyo byonyine bituma nyine ubona ko hagati y'umuntu yawe nawe mutaratandukana cyane. Ariko iyo haciyeho ukwezi mutavugana hagaciye by'umweru amezi mutavugana aho nyine haba havutsemo akabazo utaramenya ariko uko yanyijeje nge nizera ibyo yambwiye yuko nyine atazanera nazamfasha nicyo kintu nizera ariko binabaye akanabikora ndahamya neza yuko nta kindi kibazo cyavuka n'ubundi ko ahubwo naba. Keza hari benshi wenda cyangwa bakeya mu badamu batashaka kwihanganira kuba bamara igihe batari kumwe n'abagabo babo. Muri iki gihe urabyaye ufite umwana uzageraho uve ku kiriri wongere wumve uri muri mudu zo kuba wabona umugabo hafi. Sinzi nimba turazimiza wabona umugabo hafi. Niba icyo gihe wenda Imana nimufasha akagenda ntuzabona umugabo wawe hafi kandi umwifuje ntuzaba nka babandi bava ku nshingano baba baremereye kwiderapo abagabo babo ugasanga umugabo wawe wenda uzanye undi mu nzu y'umugabo wawe ngo uhansobanurire ngo hari igihe Imana izamufasha akajya hanze uzava ku kiriri wenda yaragiye cyangwa akiri mu Rwanda birashoboka. Hari imyitwarire y'abadamu batari bose ariko bibaho umugabo atari mu rugo rwe yaragiye iyo ngiyo warabibonye mu byishyuye bitandukanye kuri Kigali benshi tubavumbura ibyo ubona baciye inyuma abagabo babo n'abagore babo. Iki
kintu nikizakubaho ukagera kuba wararikira gushaka umugabo ntumubone ukaba waza umugabo mu rugo rwa Yaka komantere kuri ibyo mubajije. Kuvuga ngo iki ni ikintu nigeze guteshuka ndakoraho gakeya ariko nahise nigarura nyine urabizi ko hari nigeze bya murundo urabizi ariko nta nubwo ushaka ko tumugarura nabikozeho nyine muca inyuma nturakare sikute byararangiye. Please rata wa munyamakuru ikintu mubajije ngeni kucyo urumva wa mugani wawe umuntu wabikoze none ntaragenda ngihari ibaze none nambura amezi 6 urumva zametereza ko kugeza uzashobora kwihangana. Nzabishobora nyine kubera ko mbere nawe nanjye aho nzabandi ntago uzabuza ibyo nkorayo ndakuzi wowe uzagerageza uzagerageza no kuvuga ngo urate ikintu nakubwira burya guca umuntu inyuma ni ikintu wenda kigora kugira ngo ujye kubitekereza bahari impamvu ikomeye nyine yatumye bikora icyabiniye kiragihe nkabikora nuko nawe arabizi ibyo aramaze iminsi arimo namusanganaga n'abagore akansuzugura nyine nanjye numva nyine ku mutima birambabaje bituma nteshuka ndabikora ariko nago wahise ubona ko bitatinze byararangiye ibyo ni ibintu byarabaye ariko bikanarangira ubu rero kuko nabonye ikibi cyabyo ujya ubona kuntu umurundi aza kunsaza ntesha umutwe ntago nabyongera rero icyo nzakora ngenzi ihangana nk'umuntu kiretse nihashira erega iyo umuntu yagiye mu kazi bitandukanye no kuvuga ngo yagiye agutaye iyo umuntu yagutaye nibwo wenda utekereza gushaka undi mugabo cyangwa kamuca inyuma ariko umuntu yagiye mu kazi uzi neza ko yagiye gukora ntago watekereza kugira ngo uvuge ngo ugiye kumuca cyane ko buri kintu cyose ukeneye yakiguha keretse aramutse yagiye akantererana byo wenda nshaka kubitekereza nkavuga okay niba umuntu yantereranye ngomba gushakisha umuntu mfasha kurera umwana wanjye aho wabyibura nabitekereza ariko kuva acyuza inshingano ziyanyijeje afasha umwana nanjye amfasha tubaho neza nago nabitekereza n'imyaka 5 nayitegereza. So Yaka wakiriye umwana w'imfura yawe ngira ngo tukure ko banze umwitabe nta kibazo turaganira Keza iyo urimo konsa umwana wawe w'imfura n'umwana wawe wa mbere uyumva ute mu gituza cyajya mu mitekerereze yawe nyine biba ari byiza duko n'ubundi bari umwana wawe se uko uri konsa nyine ugenda ubimenyera ko no wa mbere nyine umwana wa mbere nyine abaryoshye ikintu kiryoha n'umwana wawe nubwo yaba ari uwa kabiri ariko kuko aba ari uwawe ariko umwana nyine umwana wose wibyariye uri umubyeyi ukamubyara nyine uramukunda nyine wowe wumva ari ikintu cya mbere uba ufite mu buzima bwawe kigushimisha nyine icyo gihe stress z'umugabo urazirengagiza ukarebana n'umwana wawe wenyine ubu ikintu kiri imbere nuko mfite umwana wanjye nuko menya kameze neza nuko menya ko tarwaye nta kibazo afite uretse ko utwana turwaragurika nyine ariko nyine uko biri kose iyo ndi kureba umwana wanjye muri bandi imbere ibyo byose mpita numva nta n'ikintu binambwiye nkumva ko ikintu cya mbere nuko umwana wanjye amererwa neza nkamenya ko nanjye meze neza nkiyubakira urugo bikarangira ibindi byo gutekereza ngo abagore yaryamana nabo ibyo nta mwanya ngiye nkibiha tureka kubagarukaho tureka no kugaruka ku bandi Yakamwana imwana yewe gusa ibyo ngibyo nta nibirenze kuko barabikora benshi nahari yatuba hari abantu benshi bagiye basiga abagore bakajya muri Amerika ariko turabizi barabikora so gusa ikiduhuza cya mbere n'uyu mwana dufitanye nubwo twakwangana ariko byanga bikunze uyu mwana aragaruka akaduhuza so ngewe mu by'ukuri nubwo nagera muri Amerika ntabwo nakwibagirwa imfura yanjye. Yakandashaka kukubaza ku bintu bitari byinshi bigera muri 3 ariko ikintu cya mbere ugiye kunsubiza uriyumva ute kubutera umwana wawe w'imfura kandi wanagerageje kumwita amazina yawe Gasore Pacifique ndimo kumva imfura yase rya Keza ntaryo numvamo sibyo nasuri kugira ngo umwana nasuzi Angelinde nawuze ndamuzi so uriyumva ute mu mitekerereze yawe no mu gatuza kawe kubufasha umwana nyine mu mitekerereze yawe ibitandukanye n'ibyo uzi n'ibyo wacemo byose kuba ufite umwana mu mitekerereze uriyumva ute mu buryo budasanzwe mu by'ukuri ni ikintu gishimishije cyane kubona ubu ngubu nitwa Papa Ange ubu ntabwo nkitwa abandi ba papa Mbyirire ba Yakamwana muri quartier bazi ko nitwa Papa Ange kuko ndubatse mfite umwana
kandi so ni ikintu gishimishije burya kubona ufite umwana. Hari abababuze kandi bafite abagore ariko batabyara. Nanjye uribuka kera abantu bavugaga ati yaka turakuzi nubyara, ariko ubu ngubu nabakuriye inzira ku murimo sesa. Icya kabiri, ntabwo twitsa ku magambo y'abandi cyangwa ku bindi bintu. Hari ibyabaye byarangiye. Uyu mwana yaravutse avugirwaho amagambo umurundi, umwana wa Murundi. Ibyo byose bigenda bigaragara ku mwana wawe. Murundi aba Murundi mu rugo rwawe, ugiye kugenda hanze. Murundi ntabwo bumufitiye ko yazabona n'umwanya urambuye ku mugore wawe no mu rugo rwawe. Nubwo byabaho nabikubwiye birashoboka, ariko ngewe gusa icyo ndebaho gusa ni imfura yanjye n'umwana wanjye, nta kindi. Nubwo ibyo byabaho nkagenda Murundi akaza akinjirira urugo rwanjye, kandi urabona niyo uri hanze iperereza riba rihari, amakuru agenda kubi, telefone zirahari, ushobora guhita bampamagara, ariko ntabwo bivuze ko nakwanga iki imfura yanjye. Ko byagenda kose bibaho, ça existe dans la vie. So ikibazo cya gatatu nkubaza mu byo nari naguteganyirije, kuki umugore wawe yagiye kwibaruka udahari kandi waramuherekeje ukamujyana kwa muganga bakaguha randevu igihe azajya kubyarira, ntujyeyo? Wenda nari mpari ku makuru namenye nuko nabimenye, hari umuturanyi wa Keza ubimbwiye nkamuherekeza. Ibyo bintu biterwa n'iki, cyangwa biterwa n'iki kuba utamenya gahunda zose no kuba hafi umugore wawe kuko inzoga waziretse muri kino gihe? Impamvu nayigusobanuriye, ariko nakubwiye gahunda nari ndimo, nari nagiye gukurikirana dosiye yanjye yo kurya hanze, niyo mpamvu ntabonetse. Ariko aho nzi urabona ko umudamu ndi kumwitaho buri kimwe cyose. Kimara kumva inkuru y'uko umugore wawe yibarutse, wayimenyeye hehe? Wari waje i Kigali? Ukimara no kubimenya wiyumvisha ute ko umugore wawe yibarutse umwana wa mbere w'imfura yawe? Urumva nawe byagombaga kunshimisha ko Margaret ntari mari, yanamwise amazina ntahari, kandi mu mazina yamwise kandi imagine warayumvise nawe. Ni ukuvuga ngo rero nubwo ntari mari ariko byaranshimishije, kandi nkigera hano yahisemo amakuru ahagije, ambwira n'amazina. Urabona iyo uvuye ku bitaro uvayo bisoje, bamaze no kwandika umwana mu gitabo kirangamimerere, urabizi yavuye yamwise izina, kandi mu mazina y'umwana ndi muso ko atamwise Murundi se. Bakunze ba Kigali, ntabwo nari kumwita Murundi kuko Murundi se ni izina. bakunze yitwa Marafiki Costar 500. Wari guhita umwita ati wenda Rafiki cyangwa Stay? Nganyumvira hoya, ngomba kwita umwana amazina ya papa. Ahubwo abantu ngewe, hari abantu benshi nanyuraga mu makaritiye ati koko yaka uriya mwana n'uwawe ni wa Murundi, bimeze bite? So birebere rero, umwana n'uwa Yakamwana. Abantu rwose bagabanye umunwa, punguze mudomo, kurirwa bambaza ubusa ngo umwana si uwawe, ngo ntazi n'uwateye inda umugore we. Baramungabanye umudomo kabisa ngo uyu mukobwa wanjye. Bakunze ba Kigali 250, mujye muri komanteri mwandikemo byinshi bigiye bitandukanye, mugire byinshi mubwira Keza, mufite umwanya kumubwira, mugire umwanya kubwira Yakamwana, mugire kandi n'ibyo mugomba kubakorera. Benshi bazanye umunwa ngo bazahemba, abahembye twarababonye, n'ababishaka turabazi. Ibikorwa ni ikibazo, abavuga barahari n'abakora barahari. Abantu baba hanze y'igihugu bajya bavuga ngo bazoheza Pampex, ngo Keza afite amakuru ko batayohereje isukari n'igikoma n'isombe. Wapi? Nubwo umuryango wa Yakana Keza bameze neza, badasaba umunyu, bameze neza, ariko imvugo niyo ngiro gusa. Nago nareka, hari n'ababikoze, hari n'uwambwiye kazabikora muri iyi minsi. Erega gutanga n'umutima w'umuntu, nago ari ugufarisa umuntu. Ubwo uzagira uwo mutima azabikore, nuba adafite ubwo bushobozi nawe nta kibazo. Hari icyo nshobora kuvugira muri kino kiganiro. Keza muramuzi, Yaka muramuzi, Muhoza na Kaganga muramuzi, n'abandi bagiye batandukanye. Dushimira abantu bakomeje kutwerera
Muhoza ndetse na Kaganga, dore ko ku itariki 10 bazakora ubukwe. Mwese murabikora mugatanga amafaranga yo kuva muri Amerika, nimo ndabibona amakuru angeraho, barimo barabashimira cyane. Hanyuma wowe na Keza, Yakamwana, wowe na Keza cyangwa Keza wowe n'umugabo wawe mu gihe atarajya muri Amerika, ko ushaka kuzajya wenda narajya muri Amerika, nose ningenda bizaba bikuyeho ko ndi umugabo. Nyawe mpamvu nashaka kubivuga, impamvu nashaka kubivuga nuko muri bamwe Kaganga ndetse na Muhoza bifuza ko mwazabatahira ubukwe mukaba abajyanama babo ba hafi. Murabyumva mu Kaganga, ikintu cya mbere Kaganga turavugana nyine, urabona umuntu wagutanze gushaka hari utuntu abaziho taramenya. Kaganga turaganira na Muhoza turaganira, nyine utuntu bagenda bahura natwo two kuba nyine wenda bari mu kwitegura ibintu by'ubukwe ko biravuna, ngenda mbabwira utamugusha se tereka ngufungurire, agiye kuryamisha umwana abona yaraniwe. Yakamwana cyarimo turaganira nabo, hanyuma ari nako turimo turagera ku musozo w'ikiganiro twari twabatembereye. Hanyuma Keza, ndabishya ntabwo ujye ubeshya, ntabwo ujye ubeshya, ndabizi amazi igihe kingana iki wenda nubwo twave, amazi igihe kingana iki Yakamuri kumwe mu rugo birimo kwita ku mwana kingana iki ngo twumve ko Yaka atagenda kwakunda shani uko nukuri byaragabanutse, ntago ari nka mbere, kubera ko mbere hari n'igihe yagenda akamara n'iminsi 3 atarataha, ariko ubu uko biri byaragabanutse. Urukumva uko biri byaragabanutse, ntago ari nka mbere, kuko mbere ntiyataga, mbere ataga yinywere yasinze, ariko ubu byaragabanutse, ntago ari nka mbere. Urabona ko umusanze ari kunywa fanta, amazi iminsi 3 atari kunywa inzoga, kugira ngo ajye abasha no kwita ku kabiri. Byaje bite kugira ngo uve ku cupa no kujya mu mahanga? Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Burya umuntu niwe wifatira umwanzuro, nta muntu ushobora kugutekerereza ngo gukure ku kintu. Ni ukuvuga ngewe ubwanjye ninjye wabitekerejeho, ndavuga ati no, aho bigeze icupa kambe ndihagaritse, bitewe n'ibyo nabonaga byambagaho, natera imbere mo nsubira inyuma kubera impamvu z'icupa. Niyo mpamvu nafashe icyemezo cyo kuzihagarika. So reka wenda tuse nk'abagana ku musozo w'ikiganiro, ariko ntabwo ndi busoze nababajije ibintu. Nabonye mama wa Keza ahantu nashaka kuvuga yararekaramye, uburyo umwana yavutse ntabimenyemo, n'uburyo mutamenanye neza. Hari n'abamubajije ibijyanye no guhemba, numva ari mu runtu. Keza, tukiri kuri mama wawe, ikibazo ni ibiye kuri mama wawe mufitanye? Namwe abanyamakuru mujya murengera mukinjira mu buzima bwa famiye, ibyo bibazo mfitanye na mere nago bibareba, nta nubwo munabi. Nubwo ari mwe mu okay, niba wenda yaravuze ko wenda ikibazo cya famiye kuba taraza kumemba, ntago ariga n'ingwangu ibintu byose bici kuri kamera. Wenda yaraje mwenda kamera ko mfite nagarazi kuba taraze, rero hari impamvu. urabizi ko meze nk'akarongo kaze Nyine kuba taraza hari impamvu, ariko nyine ngabara muri diri z'akazi. ariko nyine ngi ku giti cyanjye navuga yuko kuba mama yaravuze kuriya ntago ari uko hari ikibazo gikomeye kiri hagati yanjye nawe. Urabizi papa yaje konsora, nyine ariko mbwira ngo ntahe, ngo ngende, ngo mbyarire mu rugo, ndamubwira rero nyine we, kuko niwe umuntu twumvikana cyane, ndamubwira rero ntago nasenya none hari kambanze ndebe, hari igihe umugabo yahinduka tukubaka, wenda nyuma nimara kubyara nkabona bikiri kwanga nibwo nzaza umumere. Mama ntago yigize byakira, ntiyanabyumvishije neza, yumva ko ari nko kubasuzugura, yumva ko nsigaye nyine nigenga cyane, nyine ntiyabyakira neza. Ariko nge naramusobanuriye mubwira yuko ninkomeza kumva nyine ntameze neza ngewe nzasubira, ariko nta kibazo mfitanye na mama, nawe arabizi, nta kintu dupfa, nk'umubyeyi wanjye nubaha, kuba yaravuze gutyo wenda nta kintu cyatari gihari. So Yaka, kuba utarabona so ubukwe hano mu rugo aje guhemba ndetse na nyoko bukwe bikomatinga ibyo ntacyo bintu wayarega, ngewe nabikubwiye, uzaza zaze, utazaza zabireke, ntago ndaburara, ntacyo mbuzi wanjye, nta nubwo ndi gusabiriza, urugo rwanjye turishoboye, ntumbaze byinshi rero. So dusoza nicyo ubwira abakunzi ba Yakamwana ndetse n'abakunzi ba Yaka n'umwana wawe ndetse n'umudamu wawe, aba bakunda ko muri batatu? So abakunzi ba Yakamwana ndetse na madamu wanjye Keza, n'abakunze ko
twibarutse imfura so abadutwereye ndabashimiye, abaje guhemba ndabashimiye, n'abatarabikoze mwese ndabashimiye. So asante sana, mukomeze mudushyigikire. Merci beaucoup. Nakeye nuko mva muri kamera. Keza ijambo rimubwira abakunzi ba Kigali 550 n'abakunzi bawe n'umugabo wawe ndetse n'umwana wawe. Abakunzi bacu ikintu nababwira nuko tubakunda cyane kandi twishimira kubona bakurikirana ibiganiro byacu. Akantu gato navuga numva nzanyancisha mu biganiro byose nzajya nkora nuko hari abantu bashidikanya kuri Keza na Sandrine. Keza ni njyewe, Sandrine ni umunyamakuru. Nanga kushaka amavuga uya ntago nyine turi kumuvuga nuko uya njimba ngira ngo tubanurira abantu kuko hari ikiganiro akora bakagira ngo ni njyewe kandi ntago ari njye. Sinabasha no kuvuga uretse kuvuga gutya ariko nge ntago nawe umunyamakuru ngo mbishobora. Umunota umwe abantu benshi baragutuka birengeje urugero, hari n'abakomeje kwandika SMS zingeraho ni bigiye bitandukanye bavuga ko ari wowe Sandrine. Wenda hazabaho umwanya wo gukora icyo kiganiro, muri commentaire ujye bisoma kuri wowe iyo bakwitiranya cyangwa bakuvuga nabi cyangwa bavuga ko mu myaka yashije tigeze bavuga ko ufite impanga yawe bivuga hiki. Nta muntu nigeze mbona nuko uretse ko bavuga ngo ngaravuga nka Keza ngo uyu ni Keza ariko nta muntu wanutse. Ikintu nje nababwira nuko kugira impanga si ibintu byatari kandi umuntu ahitamo ubuzima bwe. Niba we yaresemo ubuzima bwo kutajya mwitangazamakuru nge nkahitamo kubujyamo, ntago nubwo wenda dusa nkaho turi umuntu umwe ntago dutekereza bimwe kandi dukunda ibintu bimwe. Kuba wataragaragaye mbere ni ubushake bwe, kuba nge naragaragaye mu kamenye ni ubushake bwanjye. Umuntu wese agira amahitamo ye rero, afite amahitamo yuko we ari nyine wenda adakunda iby'itangazamakuru, wenda avuga kuri mikoro, uwo niwe ntagarenge. Uyu Keza muri kureba nje nibyo bintu nkunda, nakunze nyine kugaragara kuri kamera. We rero kuba atabikunda afite impamvu ze zihariye, muzamusobanurira cyangwa se wowe uzamubaza azagusobanurira. Gusa urujo nshaka gukura mu bantu nuko babona ako ibiganira arimo kubaza abantu bakavuga ngo Keza ngo ari kubaza mu rundi ngo kandi mu rundi ari umugabo we ngo munatubeshya. Nta hantu bihuriye. Nimba babishaka wenda reka mbigusabe uzamfashe umwinginge umuganirize kugira nyine wenda cyangwa se umubereke cyangwa tuzaturi babiri kugira uko ni itegeko ko ni ngiwe boss we mu itangazamakuru boss wacu turamufite ariko nayo ni boss ni boss. Ugiye gukora nyine uzamfasha kugira ngo wenda nabashe kubyumva neza. Niba uzatuganira twese turi kumwe, niba uzadufotora, niba sinzi niba uzamwigisha wakemera kuguha ikiganiro, sinzi uburyo uzashaka uzagaragara no munsi wenda sinzi wenda uzaza ariko ngewe ntandukanye na Sandrine. Ubwo igihe n'iki cyo kugira ngo wenda biyereke azabireka ariko umunyamakuru wa Kigali 250 biramutse baye ngombwa ko wenda bamenye uwo ari we, bagasanga ari wowe cyangwa ari impanga yawe, bagasanga abanyarwanda ndetse n'isose yarabeshywe, bababwira iki byari wowe cyangwa atari wowe? Sinabona ari babiri hari umwe wigize no sinabona guri ko byo nje nabwira ko subumbabwira iki nje ndi kubabwira yuko nyine byo ndi kubabwira nyine ndi kubabwira ibintu nzi neza. Nje impamvu ndi kubivuga nuko utahatiriza umuntu gukora ikintu kitamurimo. Kuba watarabikunze kubijyamo nuko atabikunze, kuba nge narabikunze nkaba mbirimo nuko nabikunze. Igihari niki wowe basi uhababere, uzamushake umuganirize umubereke. Sicyo kintu gishoboka, icyo kintu cyonyine kujya nyine babone yuko ari babiri batandukanye cyangwa se tuzi nacyo turi niyemera tubaganye wese abantu bari bakicarana bigakunda kandi ari umuntu umwe ntibishoboka. Urumva ngi cyo nababwira nuko atari ngewe ntago ari nge rwose. Ubwo nimba munamukurikirana kuko nawe numvisha akora ibiganiro neza, mukurikirane mumushyigikire mu gutera imbere kwe kandi nimumuteza imbere nanjye ndabanza bandi gutera imbere. Icyo kintu nabisabira ngo abakunzi ba Kigali 550 murabizi ko ntigera nanirwa nakina n'abana kandi naze gusenya utazanze gusenyuka ukuri kose kugomba kumenyekana. Icyo mbararikiye nko ngenda mbivuga nuko umunsi umwe nzabatumira nkabashyira kuri kamera za Kigali 550 nkabibereka abandi bibaza abanambaza byinshi mumbabarire mureke gukomeza kumamagara dore ko mushana ko mugera ko mumaze iminsi muvuga ko nabo ntagikora kuri Kigali 550 ndari kandi nzaguma mari kandi no mu gihe ntazaba mpari muzabimenya ku mbuga zanjye zose zigiye zitandukanye aho muzansanga tugakomeza gusenya inkuta gusenyuka gusa kuri Kigali turakomeje imbere cyane gusenya ibyananiye buri wese ndabeshya. Reka dusoze rero
ubwo nyiri icyo babwira abakunzi nyine natwe turabakunda kandi bakomeze bashyigikire umuvandimwe uri mu kazi kuko twese tuberaho nyo gufashanya niba ari mu kazi tumushyigikire kugira ngo natere imbere nkamwe mwese. Bashimiye mwese mwakurikiye Kigali 150 like share and comment subscribe. Mwenye nitwa Ceketu umugabo udakina n'abana ukina n'ababibi abafana banyu mwese hejuru abafana ba Kigali 150 hejuru abafana ba cameraman mu mashusho meza cyane Dani turabasuhuje cyane kandi turanabemera imbere ni heza kandi kuri iki kiganiro cyo gukurikira iki ngiki. Ciao ciao.